Tutazi ko buri buke. Bwe tuba tumanyi nti Mu tebukye. gitondo Imana ibizi ko buri buke. Ku makya Katonda. Haleluya. Nari ngiye kubwiriza. Abadde agenda kubuulira. Ise wanyu Yesu. Bakinyonyodde. Umuntu aravuga ati imirimo y'umuntu Umuntu yambwira ngo emirimo gy'omuntu yandikwa mu gitabo. Bagiwandika mu kitabo. Hari myiza cyangwa ni mibi. Emirungi n'emibi. Umuntu wese azahembwa. Buli muntu yenna bagenda kandi afite kumugoberera. n'ibizamuherekeza. Ate alina ebyo binamugoberera. Aragenda bikamubera, aragenda bikamubera, aragenda bikamubera, aragenda bikamubera, aragenda bikamubera, aragenda bikamubera. Iri jambo ni ryo kwizerwa. Kino kigambo Iyo kyakukirizibwa. umuntu yifuje kuba umwepiskopi, Omuntu bw'aba ayagadde okubeera omwesigwa, aba yifuje omulimu mwiza. Aba ayagadde omulimu omulungi. Uyu murimo ni uw'icyubahiro. Guno omulimu gwa kitiibwa. Umurimo ni uwo kubahwa. Omulimu gwa kussaamu Niyo ekitiibwa. mpamvu hari ibyo ugusaba kwirinda. Y'ensonga lwaki waliwo by'osaanidde okwewala. Icya mbere, ntabwo ugomba kuba Ekisookera ddala. umunyabikoni. Ukwiriye kwirinda icyaha cyose Olina okutya ekibi. kugira ngo iyi mirimo yose igiye gukorerwa imbere yawe, Usobozese gino emirimu gyonna egigenda okubeera wano, n'aba bantu bose bicaye hano, ne bano abantu bonna abatudde wano, utazadukoza isoni dusanze waraye mu bara, oleme otuswaza nga tusanze wesuze ku utazadukoza bbaala. isoni dusanga uri gukubita umugore, Oleme okutuswaza tetusanga nga utazadukoza isoni imbere y'abanyamahanga bakareka kumvira Imana. Oleme otuswaza mu maaso g'abanamawanga baleme okukkiriza Katonda. Uhawe inshingano yo kwicisha bugufi. Mukama akuwadde endagaano ey'okugonda no okubeera guhinduka obwewombe. Icyaremwe gishya. Olina okutuuka ekyazaalirwa ekipya. Kurivuga nonaha, okubyogera kati, Imana yatuzaniye ubuhamya ko wahindutse, Katonda yatuleetedde obubaka nti wakyuka, ariko ngo utazikakaza, naye tayagala we kugira ngo weewaane utazagwa mu mutego wa Satani, oleme okugwa mu mutego gwa Sitaani. Uzahorane impano yo guca bugufi, olina okubeera omuwombeefu oba omugonvu, tutagusengera ukaba uretse gusenga, tuleme okukusabira, tutagusengera ukareka gusura abakristo, ne tutakusabira n'olema okukyalirako abakristaayo, ahubwo tugiye kuguha imbaraga twagala tukuwa amaanyi zo kugera naho utagera. Osobole okutuuka ne wobadde totuuka. Imana ihabwe icyubahiro. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Dusorejeho ngo Imana izabahindura umutwe. Yalowooza kiri ekigambo kisembyeyo nti Katonda ajja bafuula omutwe. Ntabwo izabahindura umurinzi. So tagenda bafuula mukira. Ijambo ry'umurongo wa 7, ekigambo eky'okugundi 7, ngo ababisha banyu abo abalabe bamwe bonna bazabatera baciye mu nzira imwe, bagenda balumba nga bayise mu Imana kkubo limu. ibatatanye banyure mu nzira 7. Katonda basaasaanye bayite mu makubo 7. Ntimuzirwanirire urugamba muzagira Temwerwaniriranga rwose. olutalo lwe munaafuna lwonna. Ntimuzirwanirire. Temwerwaniriranga olutalo lwe munaafuna. Muzajye mubwira uwabahamagaye. Mulina okuyitanga eyabayita. Ntimuzihagararire mu ntambara. Temweyimiriranga mu lutalo mwekka. Mukozi w'Imana uguhamagaye ni umunyamaboko. Muweereza wa Katonda kuyisa alina Icyo uzabona ukeneye cyose, kyonna olaba kyonna ujye ng'okyetaaga, uhuza n'umugore wawe inama. Olina okubuuzeko ku mukyala. Ababwiye ngo icyo muzasaba cyose muzakihabwa. Abagambye nti kye mulisaba kyonna mulikiweebwa. Haleluya. Amiina nnyo. Uyu mwanya mwiza, kano akaseera akalungi, baturage ba Kristo mwese muri hano, abaweereza ba Katonda babatuuze bonna abali wano, nshuti mwaje, mikwano mwenna abaze wano, uyu mukozi w'Imana Christian, ono omuweereza wa Katonda Kurisiyani, hari ikimenyetso kimwe waliwo akabonero akamu mwari mutamuziho. Ke mubadde temumumanyiiko. Iki kimenyetso mureba, aka akabonero ke mulaba, iki mureba hano, aka akabonero ke mulaba awo, kirimo inshingano kirina ekyo kitegeeza zo kumurikira okumulisiza abari mu mwijima. Abo bonna abali mu nzikiza. Aha mureba, akantu ako ke mulaba, harimo inshingano mulimu endagaano zo kwirinda okwewala kudakoza isoni Imana imuhamagaye. okutaswaza Katonda eyamuyita. Izi nshingano mureba yambariye imbere yanyu, ebyo bye mulaba byayambalire mu maaso gammwe, harimo inshingano mulimu endagaano zo b'amateeka kubabera ivomo ryo kubamara inyota mu bibazo byose. Okubafuukira ekidiba kwe mulina okusena amazzi aganaabamala enyoota. Ntimuzatuma asonzera imbere yanyu, temukkirizanga okulumizibwa enjala mu maaso gammwe, kuko ntago aje kwifasha, kubanga taze kweyamba, azafashwa namwe. Agenda mwabagenda okumuyamba. Narangiza buulira ati nkimara kumva inshingano z'umurimo w'Imana, banaakamala okuwulira endagaano z'omulimu gwa Katonda, ntabwo nzabera inkomyi umugabo wanjye. Sigenda fuukireko mu bba wange. Muri kubyumva yemwe? Muli bikkiriza? Aho Imana izamutuma hose azagira Katonda ate? wanaamutuma wona anaakola atya? Niwe wa mbere, kuko aramutse yasookerwako, abyanze, kuba bw'aba abiganye, ntabwo twabikora kuko ni urubavu rwe. Tetusobola bikola kuba Uyu niwe muhamya bubiriziwe. ukurikiye aba babyeyi babazanye. Yensonga lwaki bano abazadde abamulese. Reka arambure ikiganza cye cy'iburyo, asooke agole omukono gwe ogwaliyo, atange umugabo kubyemera. Aweeyo omwami okubikkiriza. Namwanja Sandra. Imbere y'Imana, mu maaso ga Maaso ga Katonda, Mukama, n'imbere y'itorero, ne mu maaso g'ekkanisa, nemereye umugabo wanjye nzikiriza bba wange ko umurimo ahamagariwe kuba omulimu Katonda gwe yamuyitira azawukora, ajja kugukola. Sinzamubuza, sijja mulemesa, nzamutiza imbaraga nja mwongera amaanyi kugira ngo Imana itugomorore imigomoro yose twumvishe mu ijambo ryayo. Kubanga Katonda asobole otuwa emikisa gyonna gy'ayagala. Mbyemereye imbere y'Imana, nzikiriza mu maaso ga Katonda, n'imbere y'itorero Imana yahaye umutware wanjye, nzikiriza mu maaso g'ekkanisa Katonda gye yawa bba wange. Imana izabidushoboze byose. Mukama abisobose. Kubira Mukama engalo z'amaanyi. Imana iguhe umugisha cyane. Katonda kuwa omukisa mungi nnyo. Ubu rero nibwo twemerewe neza ku mugaragaro kati tukirizibwa mu butongole kugira ngo uyu murimo Tusobole okugenda guno omulimu ugiye gukorerwa imbere hano. Ogugenda okukolebwa mu maaso gammwe mwenna nga bwe muli awo. Nzane ibaruwa yo kurahiraho k'umukozi w'Imana. Aleete olupapuro lw'ebbaluwa gy'agenda okulayiriraku. Ayisome. Asome olupapuro olwo oba ebbaluwa eyo. Araza kuvuga amazina ye. Agenda kwogera amanya ge. Njyewe Pasiteri Barakaza Nze Christian, Pasita Barakaza Christian, imbere y'Imana n'itorero ryayo, mu maaso ga Katonda n'ekkanisa ye, ndahiriye kuzakora umurimo w'Imana alayidde okukola omulimu gwa Katonda uko bikwiriye, nga bwe bisaanidde, umukozi w'Imana wimikishijwe amavuta. Ng'omukozi owa Katonda eyayimibwa mu mafuta amangi. Nzubaha ijambo ry'Imana, Nina okussa ekitiibwa ekigambo kya Katonda, nzaririnda, nina olikuuma, kandi nzaryigisha, ate nina okubuulira ekigambo kya Katonda umukumbi wukomeza ng'alunda oba ng'akuuma abantu be. Kuri Yesu Kristo. Mukubire Mukama engalo Mutere mu mashyi. Mukubire Mukama, mukubire Mukama engalo z'amaanyi. Mukubire Mukama engalo z'amaanyi. Mukubire Mukama engalo z'amaanyi. Amen. Amiina nnyo. Akimara Nga yakamaliriza kurahira imbere y'Imana okuba n'itorero ebiragiro mu ryayo, maaso ga Katonda n'abantu be, turagira ngo amanuke. Abadde ayagala akkirire. Aravuze ati Imana ishobora byose Agambye izabishobora. nti Katonda ayinza byonna ajja kunsobozesa. Apfukame kuri uyu mukeka. Akuba muvivi kuta mukeeka ogwo. Nawe pfukama wowe wa mubyeyi. Nawe pfukamira. Rwose barivuranda mwese mwigire hino. Balivulanda b'ebitiibwa mwena musembere. Mwigire, tambuka imbere hariya. Genda wali mu maaso. Keka sabe nyakubahwa revera hano umushyitsi Twena ne yegere imbere hano, sabe reveranda Sebigendo abadde asaba ibiganza abirambure hejuru, emikono agikole bwati waggulu, hanyuma uyu asenga Imana. Oli nga bw'asaba Katonda. Muwanike emikono. Shyira amaboko yanyu hejuru. Muwanike emikono gyammwe waggulu. Mana, mu izina rya Yesu, In the name of Jesus. Imana ifite ubutware, In the mighty name of Jesus. Edimotakiwa Yes. enima ya beri isaya kotima eta, Amen. turagushimiye, tugushimiye kubw'ineza yawe, Hallelujah. tugushimiye kubw'urukundo, Yes. tugushimiye kubw'isezerano wasezeranyije abana bawe, uyu munsi ukaba urisohoje. Icyubahiro nikikugarukire mbere y'itorero, mbere yawe Uwiteka, turagushimiye. Hallelujah. Hallelujah. Tuzamuye abera Izina bawe. ryawe Yesu. Ugiriye icyizere ukarangiza umurimo wawe, tubazamuye mu biganza byawe kugira ngo ubagirire neza, Yesu Kristo. kugira ngo ubahe umugisha, Hallelujah. kugira ngo Hallelujah. ubasukeho amavuta, Hallelujah. kugira ngo Hallelujah. ubakoreshe ibikomeye, Yesu kugira ngo Kristo. ubashyireho uburinzi, Ineza yawe. ubashyireho imbaraga Manura ku zidasanzwe mukozi wawe. zo gukora umurimo wawe, Umwanya mwiza. mu izina rya Yesu. Yawe icyubahiro. Wulira nti bamukwasiza omugo ne mulowooza nti agenda bakubanga Dore emikono. inkoni tugiye kumufasha. Guno gwe mugo gwe tumukwasiza. Ni ijambo ry'Imana. Ekigambo ekya Katonda. Niryo azabagaburira, niryo ahamagarira. Yagenda obalisanga kuba lye limuyitiddwa. Erekezaho ibiganza nawe wa mubyeyi. Asize ku meeza wano. Aho nayo mpagaze. Wano wabadde ayimiridde. Ongera urebe neza itorero. Ddamu otunule bulungi kanisa. Ariko wegereye aka kameza nakoreyeho imihango. Naye ng'osemberedde meeza eno gyabikoleddeko byonna. Musa. Itanura ry'umuriro, bageze mu muriro urabarinda ntibashya, bavamo ari bazima, bashima izina ryawe. Shadaraka, Meshake, Abedenego babajugunye mu itanura bazima, bashima izina ryawe. Nibazagushima, nibazakurata, Mwami, nzakuririmbira, ufite amagambo meza, Umwami, tukajya hehe? Nibazagushima, ese nibazakurata, ufite amagambo meza. Umukozi w'Imana Daniyeli bamujugunye mu rwobo rw'intare, ageze mu rugo rw'aba